Rugizwe n'umucamanza afashijwe n'umwanditsi. Cyane ntakivanga mu bintu bya politike, ni icyo ngicyo, nta kindi narenzaho ku bihano babahaye, ni ibyo. Ikintu kinshimishije ni uko babakatiye burundu burundu, babakatiye yari ikwiye, kuko ibintu bakoze ni indengakamere cyane, birababaje. Kandi nkatwe nk'abaturage bidusigiye isomo ryo gutangira amakuru ku gihe no kutivanga mu byaha by'ubwicanyi. Mu karere ka Nyamagabe, mu murenge wa Winkingi, habereye ibiteye ubwoba byarijije Abanyarwanda benshi cyane. Ni inkuru yashenguye imitima ya benshi, ni inkuru yahamuye Abanyarwanda benshi cyane, abandi bifata ku munwa. Iyi nkuru nuyumva nawe uraza kurira, nurangize wifate ku munwa. Ni urupfu rwatunguranye, ni urupfu rwabaye akanya nk'ako guhumbya. Umugabo n'umugore baje kurwana bapfa amafaranga angana n'2000 by'amafaranga y'u Rwanda, birangira umugore yivuganye umugabo mu buryo butunguranye. Byagenze gute rero? Uyu mugore yari arimo yaka umugabo iposho ry'2000 by'amafaranga y'u Rwanda. Uyu mugabo rero amafaranga 2000 akayamwima, avuga yuko ari bumuhereze 1000 iwe atari buze kurya saa sita. Birangiye umugore yikojeje mu nzu azana umupanga. Umugabo agira ngo ni imikino. Umugore avuga ati: "Urampereza amafaranga y'iposho?" Umugabo ati: "Ndaguhereza inoti y'1000 uze kwiranje, ngiye ntago ndi buze, nanjye kino 1000 biragenda nyinywemo akagage, nindangiza njye gukora akazi meze neza, bityo sindi buze kugaruka, ahubwo uze guteka ibyo umara." Umugore aramubwira ati: "Kandi wa mugabo we ngenda kwica." Nuko nk'uko uyu mugore yabivugaga: "Kandi wa mugabo we ngenda kwica." Birangira rero uyu mugore akubise umupanga uyu mugabo, birangira izo seri itumutse, ariko uyu mugore yamwishe mu buryo butunguranye, mu buryo nawe atakekaga. Byarangira rero amukubise umupanga bikino, birangira izosi ahise arikuraho. Ni inkuru yashenguye imitima ya benshi, n'inkuru yahamuye Abanyarwanda benshi cyane. Imodoka ya polisi ishinzwe gutwara imirambo ako kanya yahise ihamagarwa byihutirwa, ihita ihagera, ifata nyakwigendera imujyana kwa muganga. Yafashe umutwe n'igihimba cyo hasi irabitwara. Uyu mugore nawe yahise atabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB, ariko avuga yuko yatigize yica nyakwigendera yabigambiriye, bityo rero yababarirwa agasubizwa mu muryango nyarwanda. Icyaha yakoze gihanishwa igifungo cya burundu kitagabanyirizwa igihano. Abaturage bavuga yuko uwo mugore ibintu yabikoze abishaka, ahubwo yari abimaranye igihe kinini cyane, nimba yafashe umugabo we akamukubita umupanga izosi rikavaho. Bityo abaturage bavuga ko bino yari abimaranye igihe kinini cyane, ntabwo ari ibintu byapfuye kwizana bikarangira ngo amukubise umupanga gutya. Bivuze ngo n'abaturage bavuze ko uyu muryango wahoranaga mu makimbirane ashingiye ku businzi bukabije, dore ko umugabo yashinzaga umugore kujya kunywa agasinda, akaza gutahuka igicuku bwije cyane, ndetse umugabo yarangiza akabaza umugore aho yari ari, umugore akavuga ati: "Ntago bikureba, icyo upfa ni uko natashye kandi nkaba ngeze mu rugo amahoro." Bari bafite umuryango w'abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umwana umwe afite imyaka 15, undi yari afite imyaka 7. Bivuze ngo uyu mugore niwe wari ugiye gusigarana bano bana abarera, ariko yarangije gutabwa muri yombi. Abaturage basabye leta yuko bano bana bajyanwa muri oroferina bakitabwaho, ndetse na bakitabwaho neza, bakabaho neza bano bana, kubera ko umuryango kwa nyirakuru kwa sebukwe aba bana banze kubatwara. Bano bana rero leta isaba yuko bajyanwa muri oroferina bagakurirayo, kubera ko n'ubundi nyina agomba gufungwa kandi agakatirwa icya burundu bitewe n'icyaha yakoze cyo kwica umugabo we akamukuraho izosi. Ni inkuru yahamuye Abanyarwanda benshi cyane, ni inkuru yashenguye imitima ya benshi. Iyi nkuru yarijije benshi, abandi bifata ku munwa, dore ko bamwe mu baturage bavuze ko uyu mugore ashobora kuba ari inyamaswa, umugore ushobora gufata umupanga akawugera umugabo we ku mutwe. Ahubwo uyu mugore ntabwo abaho, uyu mugore ni ikinya, ahubwo bamukurikirane barebe uyu mugore ni muntu ki ushobora kuba wakwica umugabo akanya nk'ako guhumbya, umugabo zose bakaba barikuyeho. Urumva rero iyi ni inkuru n'abayifashe n'abanyamakuru bari bahari bayirebye barumirwa, bararira, baratakamba, basaba ubufasha. Nibwo rero bahise bahamagara imodoka ya polisi, amaraso ari kuva ari menshi, baraza bahita bafata wa murambo bawushyira mu ishashi, bahita bawushyira mu modoka ya polisi. Ni ibintu byarijije Abanyarwanda benshi pe.